yacu ineza narangiza ngakumbura natekereza nkibuka byacu ineza turi kumwe n'umutumirwa wacu kwagira ngo utubwire amateka y'igitabo mwashoboye kwandika hano ni kuri Betani NFM TV kwagira ngo ngaho ushobora kutwibwira murakoze nitwa Yonadabu Rukundwa nkaba ndi umwanditsi wanditse iki gitabo citwa amateka y'abanyamurenge n'ibisekuruza by'abanyabyinshi muri makeya amateka y'iki gitabo kugira ngo ncandike byamfashe igihe cy'imyaka itatu n'igice ncandika mu buryo bugoye cyane kugira ngo mbashe kubona amakuru ni igitabo kirimo paje zigera kuri 265 nanditse harimo ibintu byinshi bikubiyemo nubwo nagiye kwibanda cyane ku bisekuruza byose by'abanyabyinshi ariko hariho ibintu byinshi nagiye nandika bifitanye isano n'amateka yacu y'abanyamurenge nanditse amateka uhereye igihe twaviriye mu Rwanda nandika ibisekuruza by'abanyabyinshi nandika imirara y'abanyamurenge uko ari 25 niyo iri muri iki gitabo nyuma yabwo nkomeza kwandika n'ibindi bikubiyemo bijyana n'ukuntu abanyamurenge bakiriye agakiza harimo kandi nuko twagiye twiga uko amashuri yaje uko yatangiye ni byinshi bikubiyemo ariko muri iki gitabo nifuza kuko buri wese yazifuza kugisoma ni igitabo kiri hirya no hino ku isi ikindi nshobora kuvuga ubu ndimo gutegura n'ikindi gitabo ndimo kwandika kijyana n'ibisekuruza by'abanyamurenge ku mirara yose uko ingana y'abanyamurenge rero nkaba nifuza imesaje igere kuri bose ku miryango kubaza amateka y'imirara kuzaduha amakuru ayo makuru azadushimisha cyane mu yaduhaye kandi ari amakuru yuzuye amakuru wabanje kuverifya neza ukamenya ko ari ukuri turifuza kuko ico gitabo kizandikwa kikandikwa hakurikije imirara yose y'abanyamurenge hakazandikwamo ibisekuruza byabo generation 5 uvuye kubambutse mu Rwanda izo generation kuri buri murara tuzabyandika ikindi cakarusho kizaba kirimo nubwo tutazafotora abantu bose ariko byibuze mu cifuzo canje nifuza kuzafotora kuzahabwa amafoto y'abasaza byibuze barengeje imyaka 80 kandi bagiye bakora imirimo y'indashikirwa bayikora ubwo kugabanyamurenge rero ayo makuru turayifuza kuzayabona kuzayaduha kandi twatangiye kuyabona turabashimiye imirara yatangiye kuyaduha ni byiza uwo tuzajya twiyambaza baturangiye kuzaduha ayo makuru ahasigaye murakoze Imana ibaha umugisha kandi turizera neza kuko igitabo kindi kizasohoka kizabashimisha kandi kizabanyura murakoze urakoze cyane Nadabu ku kiganiro cyiza tugiranye cyo kutubwira icyo gitabo wanditse cy'amateka hanyuma kugira ngo tukubaze ese kugira ngo ubashe gutekereza kwandika iki gitabo javuye kuki murakoze kugira ngo mbashe kwandika iki gitabo hari impamvu nyinshi zatumye ncandika ariko ndavuga izingenzi nuko muri iyi myaka kuva 1994 benshi bavuye ya ruguru bageze ino mu mahanga mu bihugu bitandukanye abana bagiye bahavukira bagiye babaho mu buzima budafite cyane cyane butibanda ku muco y'iwacu rero twifuza kugarura wa muco twari dufite iwacu umwana kumenya ibisekuruza umwana kumenya inkomoko ye umwana kumenya gakondo ye y'igihugu ariyo Kongo ibyo byose akabimenya birabaje muri iki gihe wahura n'umwana
ukamubaza umurara we akavuga ngo ntawuzi kandi afite imyaka agomba kuyimenya. Iki gitabo cyangwa ni gitabo nzandika kizakemura ibyo ngibyo, kizaba kije gukemura ikibazo kijyana no ko generation za nyuma zitageze imenya ibisekuruza cyangwa imiryango. Niyo mpamvu yatumye nandika, ni ukugira ngo ejo hazaza buri muntu azamenya inkomoko ye, ayisange mu gitabo, ayisange aho byanditse, kugira ngo ayo makuru azabe ayafite kandi azaba ingenzi kuri community y'abanyamurenge. Sawa, urakoze cyane. Hari uburyo twaganiriye mbere utubwira ko wigeze kugenderera mu gihugu cya Israheli, uhageze uhasanga hari amateka n'uburyo babikoze bituma utekereza nawe kuba wakwandika kino gitabo. Wabivugaho iki? Wabibonye ute? Wabitekereje gute kugira ngo ubashe gukora iki kintu? Nibyo, nagiyeyo muri ico gihugu, ngezeyo ngera ahantu hatandukanye, hariho amasite yabo avuga hejuru y'amateka yabo. Niyo mpamvu yatumye cyane cyane mbitekereza, batubwiye ko amateka yabo bagiye bayabika mu bitabo genealogy zabo zirabitse, uko bagiye babyara abana, imiryango yabo, ibisekuruza byabo barabifite kandi bakabibika mu buryo burambye. Ni muri urwo rwego bitabaye ikibazo ubwo bavuye mu gihugu mu mwaka wa 70 nyuma yo gupfa kwa Kristo, igihe cya Tito umuroma, kugeza bagarutse mu mwaka w'igihumbi kimwe 1948, amateka yawe yarakizigamwe, yarakibitse, yarakifite isuku, yaragifite uburyo icyo bashaka cyose bakibona kijyana n'inkomoko cyangwa se n'ibisekuruza byabo n'imiryango yabo yakahise kabo. Urakoze cyane. Ni nayo mpamvu watekereje kugira ngo ubashe gukora aya mateka y'abanyamurenge, kugira ngo tuzayabike, tuzayereke n'abana bacu tuzabyara. Urakoze cyane. Hanyuma icyo washobora kubwira abantu batwumva, abantu bazumva ino video cyangwa bazakubona cyangwa bazabona kino gitabo, niki kizabamarira? Iki gitabo kizabamarira iki? Iki gitabo ndetse n'ikindi ndimo kwandika, icyo kizabamarira, kizabamarira kumenya inkomoko yabo, kumenya uko bavukana, kumenya ibisekuruza byabo batabyitiranya cyangwa se batajijinganya, bakamenya inkomoko yabo. Icyo nico iki gitabo cyaje gukemura. Icyo gitabo ndetse n'iki mpantegura nacyo nakivugaho, iki ni igitabo kizavuga hejuru y'abanyamurenge, kizavuga hejuru y'imirara yose y'abanyamurenge, kizavuga uko bavukana, ibisekuruza byabo. Buri murara nzawuvugaho ibisekuruza bigera kuri bitanu umanutse kuva kubambutse mu Rwanda. Icyo kizadufasha rero, kizadufasha kuzigama amateka y'umurenge. Ndetse nakubwira ngo nejo mu myaka izaza, hari igihe uzaza ugera muri Afrika uvuye mu Burayi cyangwa muri Amerika, bakubaze inkomoko yawe, origine yawe, ariko mu gihe bazabisanga mu gitabo nk'ibi ngibi, ibyo ntabwo bizatera ingorane. Icyo ushaka uzakibona, serivisi uzashaka uzayibona, kuko ariho ukomoka. Murakoze. Sawa, urakoze cyane. N'abantu bangana iki bamaze gusoma iki gitabo cyawe, cyangwa se umaze ibi bitabo, umaze gutanga ibitabo bingana iki kuva utangiye kubisohora, cyangwa se ama message wakiriye y'abantu avuga kuri iki gitabo, abakunzi bacu bangana iki? Iki gitabo kimaze kugera henshi muri Amerika, muri Canada biriyo, muri Hollande biriyo, muri Congo biriyo, Burundi biriyo, Tanzania biriyo, muri Kenya birahari, no mu Bugande. Iki gitabo nagiye mpabwa amakuru cyangwa se bakampamagara kuri nimero nkuza kubona aho ngaho, bampamagara bambwira kuko iki gitabo cyabashimishije cyane. Niyo nk'umwe mu muryango wacu agize ikibazo, bari mu kuvuga ngo basome cyangwa se barebe kuri page runaka, barasanga umwirondoro w'uwo muntu urimo kuvugwa bikaborohera. Rero nuko buri gihe cyose iki gitabo igihe cyasohoke cyagiye gikemura ibibazo bijyana n'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ko iki gitabo kiba reference y'ibintu bimwe na bimwe baba bashaka. Yego yego. Urakoze cyane ku kiganiro cyiza tugiranye. Natwe Bethany gushimiye ku kiganiro cyiza tugiranye
Imana iguhe umugisha pastor. Murakoze.